ako mu by'ukuri yarabasambanyije ugiranyije urebye abo bana yigishaga bari bafite imyaka ingaha yahohote aho twabashije kuba turi kumwe bafite imyaka 9 bose bafite imyaka 9 ni mu kigero kimwe cyo bavuga ni ukuri ubwo rero akwiye guhanwa pe uretse ko n'igihano cy'urupfu kitakibaho iki gisimbura n'icyakwiye uwo mwarimu yitwa nde bakunzi bacu turabasuje aho muri hose mu bihugu bitandukanye abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tutibagiye nawe mwese muri hanze y'u Rwanda aho waba uri hose udukurikiye tubanje gusuza uyu munsi turi mu karere ka Nyamasheke ni mu ntara y'iburengerazuba aho twumvishe ko hari inkuru imaze iminsi ivugwa umwarimu wigishaga abana cours du soir cyangwa se amasomo ya nimugoroba akaba yarabahohoteye kwahise tugenda tugerayo ubu ngubu murabona ko turi ahangaha ku kigo iki nicyo kigo yigishagaho muri kureba hano muri aya mashusho ndi gutambutsa hano hejuru hari primaire ndetse na secondaire mu makuru twamenye ko ibyo byose yakoze atabikoreye ku ishuri ahubwo yabikoreye muri karitsiye aho atuye kwa kundi umwarimu afata abana akazajya bigisha amasomo ya nimugoroba byinshi kuri ibijyanye n'uwo mwarimu turaza kubimenya twifashishije umwe mu babyeyi uwo mwarimu yigishirizaga umwana kugira ngo aduhe amakuru yimbitse uko byagenze ese babimenye gute ese byatangiye gute amakuru nk'ayo ngayo yose muraza kuyamenya mama tubahaye ikaze murakoze amakuru yanyu meza ubuse ni meza ra meza nyine mu kinyarwanda twumvishe ko hari umwarimu wigishaga umwana wanyu akaba yaramuhohoteye ese byimeze bite byatangiye gute ujya kutubwira uko byatangiye nuko byagenze kugira ngo mubashe kuba mwabimenya ko yabahohoteye mu by'ukuri ashobora kuba hashize igihe ariko twabimenye impitagihe bigaragara ko yatangiye kare kera nk'uko abana bagiye babitubwira kugira ngo bimenyekane rero hari umwana ubundi bigara abana 8 cyangwa 9 n'umwana umwe ari mu rugo umukozi abona ari kugenda nabi yego noneho aramubaza uko byagenze umwana aramubwira ngo ni mwarimu wamurebye isuku noneho umukozi amushirukira ubute aramubaza yego amubwira ko ubu mwarimu iyo abana bamaze kwiga bamwe bataha agasigarana umwana umwe akamureba isuku akamwambura akazamura ijipo akaza akamanura ikariso ubundi akamukoza urutoki mu gitsina uwo mwana nyine abibwira uwo mukozi mama wiwe atashye uwo mukozi arabimubwira nuno nyina nawe arongera amubaza nimba n'abandi bigana ajya bakorera isuku umwana arabimwemerera noneho ajya kubaza undi mubyeyi umwe nawe ufite umwana wigayo umwana bamubajije nawe abemera yuko uwo mwarimu ajya mureba isuku abandi batashye abamama bamaze kubona bimeze bityo babura icyo gukora baravuga bati reka tujye kureba undi mama nawe ufite umwana uhiga bajya kumureba ari we njyewe basanga rero ntari n'umwana wanjye ahari babimbwiye numva ndumiwe mpita mpamagara umwana tubimubajije turi kumwe n'abo mama babiri arabitwemerera atubwira yuko asigana n'umwana umwe buri gihe y'abandi batashye akazamura ijipo yaba yambaye ipantaro akayimanurana n'ikariso noneho akamukozamo urutoki abana bagataha turi tumubajije se impamvu mutabivuze abana bati si kureba isuku atari uko yanatubwiraga ntitubibwire mama
nuko umwana wanjye igihe nahise njya kumureba nsanga nyine atameze nk'uko abana bazima baba bameze noneho ubu dufata umugambi wo kujya kubibwira Ribu. Yego. Tugeze kuri Ribu baduhereza urupapuro tujyana kwa muganga buri wese abana barabapima babafatira n'ibindi bizami byose bijyana n'umuntu wahohotewe noneho ubwo nibo babyohereje kuri Ribu ubwo Ribu nyine nizabyinzura ikareba twagiye ari kuwa gatandatu w'ejo bundi washize ku cyumweru turongera dusubirayo baduhamagaye ariko umwarimu bari baraye bamufashe nyine ubu ari mu maboko ya polisi twagiyeyo rero baratubaza tubabwira uko abana batubwiye tubabwira n'ukuntu twabimenye yego n'abana benshi tugerageza kubabaza mbese ubwo ngubwo abana bane nibo twashoboye kubaza yego abandi ntabwo bari batugeraho ariko byumvikane ko nabo babimenye wenda uko abana batubwiraga ko abo bana bose ko ari icyenda bagiye basigarana na mwarimu akabareba isuku abo babyeyi rero nabo ntabwo turamenya niba baragiye kuri Ribu ariko nibashaka bazajyayo bashobora no kutajyayo ntawamenya ariko ntabwo nzi aho bahagaze yego ubwo dutegereje icyo Ribu izabikoraho ku icyo kibazo kibabaje cyane kibabaje mbese twega ababyeyi ni ukuri byaratubabaje cyane ntabwo nzi agaciro twabiha twasabye Ribu yaratubajije dusaba yuko uriya mwarimu bamuhana bihanukiriye bakurikije uko itegeko ribigena urabona uwo mwarimu se angana gute umusore narashaka ugereranije ubona afite nk'imyaka hagati y'imyaka nka 25 wenda na 27 hagati aho ngaho ntabwo yarenga ubundi batubwiye ko ashobora kuba afite imyaka 26 dukurikije uko twabibonye ibyo ngibyo se yabikoreraga he yabusanzwe yigisha ku kihe kigo yigisha ku kigo cya primaire ishange ariko atuye hano muri Bushenge hano inyuma y'amaduka ari naho yigishirizaga abo bana ababyeyi bose twamukundaga rwose yigishaga abana bacu ukabona ari byiza batsinda nukuri twamukundaga na bira ntabwo twabimukekeraga yego ariko tukimara kubyumva rwose byaratubabaje twumva ni umuntu mubi cyane abana se yabigishaga ryari yabigishaga nimugoroba hari aba yasangaga mu rugo mbo muri wikendi ku wa gatandatu no ku cyumweru nyuma ya saa sita mbese yabahaga isaha akibuka no kubaha umukoro wo gutahana kandi akanawucunga akanawukontorora rwose yigishaga neza nta kibazo twamubonaga ku kindi abana yigishaga se bose barabakobwa oya abigishanya n'abahungu ariko bamara gutaha bose agasigaranamo umukobwa umwe hari n'abandi bana b'abakobwa bakuru ariko bo ntacyo yababazaga bariya abana b'imyaka 9 nibo yibasiye kuko ni batoya ntibashobora gusobanura ibyababayeho ubona batanabizi nibo rero yibasiraga kandi akabikorera umwe umwe kugira ngo yenda umwe atabona ibyo wundi ari gukorerwa bikaba byasakuza nuko abana babiganiragaho ubwabo ariko nabwo bakicicikira yenda bumvaga nyine ko ari muri rusange ko ariko bareba isuku abana basigaraga bari abakobwa gusa ntabwo yageze asigara na wenda n'abahungu abana batubwira ko ari abakobwa gusa urabona iyo umwana ari mutoya agashyika mu rugo hari ukuntu wenda ushobora kubona wenda ko yahungabanye ntabwo byigeze bibaho nta ibyo ngibyo umubyeyi anabitekereza hari ikintu akeka iyo ari nta kintu ukeka ushobora kubona ari ibisanzwe cyangwa utabitinze yego
mumara kubona ko yagize ikibazo mwabajyanye kwa muganga kwa muganga babwiye ko bimeze bite bitabagizaho ingaruka zikomeye ntago babitubwiye batubwiye nyine ko batanga bohereza raporo kuri RIB ntago babitubwiye ariko wabonaga nabo muganga aruhare wabonaga ngene nawe afite ikibazo ahangayitse akavuga ati umuntu ukora ibi ngibi akagombye guhanwa ugereranyije urebye abo bana yigishaga bari bafite imyaka ingaha yahohoteye aho twabashije kuba turi kumwe bafite imyaka icyenda bose bafite imyaka icyenda ni mu kigero kimwe yego mubona arihe izihe ngaruka zagize zagaragaye kuri abo bana nyuma y'uko babahohoteye gutyo uretse uwo nguwo nyine babonye ari kugenda nabi ibyo byabaye twabimenye impitagiye ntabyo twabashije kubona ariko ugereranije n'ibintu bikorerwa abana batoya bishobora kubaviramo ingaruka nyuma atari ubu ngubu ukazasanga umwana yabaye nk'umurara kubera ibyo ngibyo byagiye akorerwa imbere y'igihe yego ubundi se buriya ntabwo byabagiraho ingaruka ku buzima bw'imyororokere cyo nabimenyaho rwose keretse kwa muganga babapimye basanze wenda bafite ibibazo ariko bafite ibibazo wenda nabo babavura murebye nkamwe nk'ababyeyi mubona ari iki cyakorwa kugira ngo abana banyu babone ubutabera kuva twarabishyikirije RIB turayizera nk'ubuyobozi buturebera kandi iki kibazo gihangayikishije u Rwanda rwacu nzi neza ko n'umuyobozi w'igihugu perezida wacu aheruka kugitindaho yego rero urumva RIB ntacyayibuza kubikurikirana uko bikwiye uriya muntu agahabwa igihano kimukwiye kuko abana bangana kuriya numva nta mpamvu yatuma babeshya ngo babe bavuga umuntu runaka ariko banamukundaga ni ukuri ntabwo bamubeshyera icyo bavuga ni ukuri ubwo rero akwiye guhanwa pe uretse ko n'igihano cy'urupfu kitakibaho iki gisimbura nicyo akwiye yego ubona akwiye burundu kabisa y'umwihariko ntazagira umuntu yongera no kureba mu maso wabona nk'ababyeyi mukimara kumenya ibyo ko abana banyu babahohoteye mukabivuga kuri RIB ntabwo abantu muri sosiyete nta kibazo mugize mugiramo uretse ko abana basubiye ku ishuri none hari hamaze iminsi amakonje yenda baraza batubwira uburyo abandi bana babyakiriye ariko mu giturage bose baba bari kuvuga ati uwo muntu yaba twari tunamuzi wamuduha tukagira uko dushaka timbara abantu ni inyamaswa ni mashitani mbese wumva abantu bose barabyakiriye nabi pe nkamwe mwabitangaje se hari nk'igihe wenda ushobora gutanga amakuru abantu bakayafata n'abakumva ko ayo makuru utari ukwiye kuyatanga ntabwo byose bibabaho oya ahubwo bari kutubwira pole kubera nyine ko ari twebwe byabayeho ku bana bacu b'abana pe batazi niyo biva n'iyo bijya bakavuga bati uwo muntu rwose muzamuvuge bamuhane bihagije bose bumva bashaka yuko yahanwa kimwe n'undi muntu wese wakwiha gukora ibyo bintu ubona ari iki cyabimuteye ukurikije nk'uko mwari musanzwe mubana ese yari umusinzi yanywaga ibiyobyabwenge ni umurokore umuntu ni umurokore ni ibintu nyine biba mu bantu si n'ujya wumva n'abafashe impyisi inka ihene yego hari n'abafata abana rero ubwo rero n'uriya ni mu rwego rwo gufata abana niho namushyira yego abana se ubungubu nyuma yo kubamenya ko byagenze gutyo abana mubona nyine bari kwitwara gute nika abana nta kibazo bafite ubona nyine nta n'icyabatunguye gihari
nuko amuganga abonaga bari kwikinira birukanyira nayo mpavu nyine ubona umwarimu yarabikoraga ntibayi babasha no kubivuga ubona batazi ibyari byo yego nubwo ngubu nta kibazo bafite gusa ndahamye ko nibava ku ishuri bashobora kuza bafite ikibazo njyewe nk'umwanya ntegereje ko ari buze kuza afite ikibazo kuko abandi bana ntibabura kubibabaza se cyangwa bakabadogera nyuma barabimenye urabona ababyeyi hari ubwo bataganiriza abana ubwo ntibyaba byarateye no kwenda mutagiye muganiriza abana umwana w'imyaka 9 watangira kumuganiriza ku mibonano mpuzabitsina wamubwira gusa ati jye witonda ugende ukore iki kujyanye gusa ariko ibintu by'imibonano mpuzabitsina ntatangira kubimubwira kuko abataranakura utangiye kubimubaza ajya kubaza akajambo kose uvuze yakakubaza akajambo kose uvuze akakakubaza icyo kiganiro rero ntawe cyagera nibuze nko ku myaka nka 12 gihe mbona aribwo natangiye kuganiriza umwana wanjye nkuri uramubwira ati ujye ugenda ujya aho ugiye uhita utaha yego ibindi rero sinavuga ko nyine naba mbikoze imbura mpitagihe ariko numvaga ntacyo nishinje yego murabona abana nka kuriya bajyagayo babikoraga mubaganiriza nyuma wenda amakuru maze kuyamenya bababwiye ko byatangiye gute hari uwatubwiye yuko byatangiye mu kwa 12 kwa 12 mu kwa mbere no mu kwa kabiri gatatu ubundi ati ni rimwe ubundi ati ni kabiri urumva nyine ko hashize igihe hashize amezi agera nko kuri atatu cyangwa ane iminsi abahohotera rwose nk'ubu ngubu ni iki wabwira abadukurikiye ababyeyi ikintu nshaka kubabwira ni ukwita ku bana babo uko bishobotse yego niyo wagenda ukavuga ati nsize umuntu runaka wankurikiranira umwana naho wamuhereza naho nyine urumva mwarimu yari umuntu wo kwizerwa yego nimba mwarimu atakiri kwizerwa babyeyi mujye mukurikirana abana banyu aho ariho hose abe mu rugo yewe no mu misa byashoboka tujye dukurikirana abana bacu ku buryo bushoboka nibataha tunarebe tunababaze imva n'imvano y'uko biriwe bizajya bidufasha kumenya amafuti cyangwa se n'amakosa yose baba bakorewe cyangwa se nabo ayo bakoze naho ubundi nta muntu wo kwizerwa ukiriho niko bawundi bavuze nta muntu wizera ubundi urabona hari imiryango irengera abana nka Save the Children n'iyindi ese iyo miryango mwaba mwarayigezeho ikibazo cyacu twakimenyesheje RIB kandi nayo turayizeye RIB na muganga muganga ni we ugaragaza uko ikibazo kimeze yego nimba yarabonye harimo ikibazo yarabivuze nta muganga ubeshye yego RIB rero nayo ibiriwe kutureberera yenda aho hose umuntu yahagera asanze abonye nta kundi kuntu hariya ntacyo bamaze kuva byarageze muri RIB mbese nawe duhangayitse uwo mwarimu yitwa nde yitwa Tuyishime Jeremy ntabwo byoroshye birababaje cyane pe birababaje ni ukuri ubu ngubu se baramufashe byagenze bite nyine bamufashe ikibazo cyamenyekanye kwa gatandatu mu gitondo nimugoroba bari bamaze kumufata kuko nawe twari duhangayitse turi kuvuga tuti umuntu wakoze ibi bintu twagiye kuri RIB mu gitondo tuvayo tujya ku bitaro tuvayo ubwo ni ukuvuga ko amakuru yose ashobora kumugeraho akaba yanacika yego
Ibu ika twizeza yuko ntawe yacikira muri uru Rwanda kari ni nabyo ariko nimugoroba baje kumufata baramujyana bakimufata yabivuzeho iki yavuze ko bamubeshyera ko nawe ari wowe niko wavuga usanga wahita wiyemeza ibyo bintu wishinja ibyo bintu koko biteye isoni gutyo ubwo rero yavuze yuko bamubeshyera ariko niyo abantu bakuru babeshya abana ntibabeshya nta mwana ujya ubeshya ubwo kubakorera isuku bavuga n'icyo yabaga kuri gukora nyine nibwo buryo yakoreshaga kugira ngo abana babyakire ahako mu by'ukuri yarabasambanyije niyo yakoresha urutoki buri muntu wese agira uburyo yishimishamo yego ni uburyo bwo kwishimisha n'ubundi ni uburyo bwo gusambana yakoze ntabwo twabura kubimushinja ibyo ngibyo rwose yarababeshyaga ngo ari kubakora amasuku kandi ariko ari kubasambanya akoresha urutoki cyane rwose abantu urumva babyumva ntabwo bari guhita babisobanukirwa direct ubwo babisobanukirwe ntabwo bajya bumva se nk'abantu bafata nk'umuntu mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina bakabahondagura bakabatubitagura kwa kundi bari gutaka akaba ari ubwo ibyishimo byabo biza nuriya rero ibyishimo byenda biba mu ntoki ziwe niyo mpamvu kandi akoresheje abana uwo mwarimu avuka he byose ariko ni muri Rusizi imba ari Nyakabuye ni inshozi yo ruguru mukimara kubimenya mukamenya ko abana banyu bahohotewe mukavugisha ikigo ntabwo mwakivugisha ikigo yigishagaho mwarimu ntabwo twabavugishije twaretiye kuri ribu gusa ribu gari tugizeraho ubushobozi bwose ubuyobozi bw'ikigo se buravugaho iki uwo mwarimu yigishagaho ntabwo mbizi pe ntabwo ndahagera yego mama murakoze cyane nshuti bakunzi bacu turabashimiye mwese mwakurikiye iki kiganiro tukaba twaganiraga n'umwe mu bamama bafite umwana wahohotewe n'uwo mwarimu wabigishaga kuri disuwara akaba atubwiye uko byagenze aho yagiye abwira abana ko uko batashye umwe agomba gusigara akamukorera isuku uko kumukorera isuku batubwiye ko ari ukumusambanya akoresheje intoki babyeyi mufite abana bato turagira ngo mujye mubaganiriza mumenye uko biriwe mumenye uko umunsi wabo wabagendekeye kugira ngo niba ari n'uwamuhohoteye muhite mubimenya hadaciyemo igihe cacao.